icyambu gishyashya cya Rubavu cyamaze kuzura, batangiye kugikoresha mu buryo bwo kugerageza cyangwa se mu buryo bw'igerageza trial phase. Murabona ko cyamaze kuzura n'ubwato bwatangiye kugiparika. Nashaka kubaza, ese mubona ubwikorezi bwo mu mazi buri gutera imbere cyangwa buri gutera imbere cyane? Kubera ko budatera imbere ntabwo ibyambu nk'ibi twabibona. Gutera imbere kubera ko gutera imbere ni nako gutuma ibi byambu bikorwa, kubera ko burimo gutera imbere. Iyo mujyanye ibicuruzwa muri mu mijyi ya Kongo itandukanye, yaba ari Goma na Bukavu, aho wenda mubona naho wenda se ibyambu bigezwe nk'ibi naho bihari, cyangwa mubona ibihugu byombi hari ukuntu byakorana ku bijyanye no kubaka ibyambu bigezwe kugera mwe mukora mu mazi ubucuruzi cyangwa se business igende neza? Murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo hagati y'imikoranire y'ibihugu byombi, ibi byambu birakenewe ku bihugu byombi, kubera ko iki cyambu muri Kongo nta ntukiwe. Aho twomora ibi bicuruzwa ntabwo hameze gutyo. Nta sekirite nk'iyi haba, nta cyambu nk'iki kihaba. Aba ari icyambu cy'umuntu ku giti cye. Noneho icyambu nk'iki mpuzamahanga ntacyo. Urumva rero byari bikenewe, nk'iki nacyo kikaba muri Kongo mu rwego rw'imikoranire y'ibihugu byombi nta kibazo. Aba nabo murakorana? Aba nabo turakorana. Aba ni batanu boye cyangwa? Oya. Mwatangiye mutubwira mwe mwitwa bande, mukora ibiki? Amazina ni Habanziza Frederico. Mwakongera ijwi. Amazina ni Habanziza Frederico. Habarugira. Habarugira Frederico, ndi ku iki cyombo ncunze imizigo ya databuja. Uri kwicunga ngo hatagira umuntu wayiba cyangwa yangiza? Shyira mu cyombo. Amenya ngo ibintu bya databuja bigiye aha n'undi bigiye aha n'undi bigiye aha bitandukanye. Ubu mugiye kubijyana he? Tuzabijyana i Bukavu. I Bukavu muri Kongo. Ibintu bimazemo imyaka ingahe? Ibi bimaramo imyaka 18. Mbyijemo ituru ni ya kane. Wakibonye gute ukikinjiramo? Iki cyambu ngiye naje mbere bari kucyubaka, komokaga hariya hirya, kuko nta muntu waryamaga. Nta muntu waryamaga wasinzire. Ariko hano ubungubu ni ukuvuga ngo isaha yo gufunga imaze gufunga, no mumaze gufunga abantu baba bari mu cyambu ni abantu baharimo mu cyombo nk'ubu turi mu cyombo. Hanyuma wasanze ari icyambu kimeze gute? Ni icyambu kigezweho? Ni icyambu cya mbere muri Afurika cyangwa mu Rwanda? Njyewe nta handi hantu ndari nabasha kujya ngo mbone icyambu kiri nk'iki, kuko aho muri Kongo twe tujya, aho womoka bahita ku iporo. Ni ukuvuga ngo ni nk'ahantu umuntu aba yiyubakiye ukahomoka, ari kuhomoka hari ibyo mwavuganye nyine. Hari n'igihe uhomoka
wenda ari ikindi cyombo cyo kiri kuza kivuye nk'igoma bikaba ngombwa kandi kutararangiza kupakura uwo muzigo akavuga ati urakuraho eh noneho kutubona ntabwo ari byiza ku ruhande rwacu muri Kongo muri Kongo nabo bakeneye cyambo nk'iki cyacu nuva ngo ku nkengero z'icyaga cya Kivu ibi byambo biracyakenewe birakenewe cyane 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 ariko muri Kongo biragoye kuhabona beko wabona zone ingana gutya ukayihubaka icyambo sinzi biragoye none ubu bisobanuye iki kuba leta y'u Rwanda yarafashe gahunda yarafashe initiative bavuga ngo reka twubake icyambo nk'iki nkamwe kuba basanzwe mukoresha amato iki cyambo gifite icyo gisobanuro nge ndumva ari igisubizo kuri twebwe ari twebwe tutwara iyo mizigo ari twebwe tuza kwitora twikira mu cyombo ari twebwe tuze duhabwa ba bosi bakize bakadutuma urumva ni igisubizo ku bantu bose ni igisubizo ku bantu bose ari abo bikorera ari abo bakarani abo twebwe ntabwo tuze ducunze ni ukuvuga ngo hano biradufasha iterambere riri mu gihugu ni byiza cyane kubera ko iki cyambo ni ntagereranywa hari imbogamizi se wenda muri izi nshuro enye umaze ugikoresha wabonye wenda utuntu twanozwa neza oya ntazi kuko badusaba ibyangombwa kandi tuba tubifite badusaba ibyangombwa byerekana nyine koko kuri umukozi kw'icyo cyombo tuba tubifite dore nk'aya majiri ubu twambaye ntago wakinjiramo hano ntago wazamo hano utayifite ukomoka hehe iwacu ni nyamashiki urakoze cyane